ni iyihe ngingo tuvugaho muri iki kiganiro? Hariho ibibazo byinshi mwagiye mwohereza, bamwe batese Ubushinwa, igihugu cy'Ubushinwa ntabwo biza kurangira gikolonije umugabane wa Afrika nkuko byari byaragenze n'ubundi ku banyaburayi. Ubushinwa se bwo ntibwabaho ubwo bushyigikira ubutegetsi bw'igitugu ku mugabane wa Afrika, akaba ari nayo mpamvu rimwe na rimwe leta z'ibihugu nazo zihitamo kwikorera gukora business n'Abashinwa. Abanyaburayi batakaje bata amasoko ya Afrika, Abashinwa se bo ntibaba basahura nabo Afrika, ahubwo akaba ari byo bigezweho. Abategetsi ese bo ntibaba banabyishimira kuko n'ubundi Abashinwa bativanga mu mafuti na politike mbi rimwe na rimwe zikorwa mu bihugu byo ku mugabane, kandi ahangaha Abashinwa banifitiye kashi amafaranga yabo kugeza akanya igihugu cyabo gihagaze neza ku buryo kiza mu bihambaye ku isi kugeza akanya, haba mu buryo bw'igisirikare, mu buryo bwa mikoro n'ubukungu. Abashinwa barasahura Afrika koko. Ngira ngo ibyo bibazo bitandukanye mwagiye mwohereza, isi Ubushinwa ntibiza kurangira bukolonije umugabane wa Afrika. Ubushinwa se bushyigikira koko ubutegetsi bw'igitugu ku mugabane wa Afrika. Abanyafrika se abanyaburayi bo batakaje bata amasoko muri Afrika kugira ngo bigeraho yigarurirwa ku bwinshi n'Abashinwa. Abashinwa se bo ntibaba basahura ahubwo umugabane wa Afrika. Abategetsi muri Afrika bo ntibabyishimira kwikoranira n'Abashinwa kuko nta kintu birirwa bivurugutamo cyangwa bagerageza gutanga ibitekerezo byabo, gusohora amaraporo n'ibindi bitandukanye kubibera ku mugabane. Ikaba imwe mu mpamvu abategetsi muri Afrika bahitamo ahubwo kwikoranira nabo ni ugutinya guhomba. Ni iki? Ngira ngo nizo ngingo cyangwa se ibibazo binini tuza kugarukaho muri iki kiganiro. Abandi kandi mushobora gutanga ibitekerezo n'ubundi kuri page y'ikiganiro kuri Facebook, ni ibirari by'ubutegetsi, niyo page nyine y'ikiganiro nkuko nacyo cyitwa. Gusa guhera mu kwezi kwa karindwi mu mwaka ushize w'ibihumbi 2013 mu bihugu bitandukanye by'Iburayi, ku mugabane w'Uburayi kimwe no mu bitangazamakuru byaho hagiye handikwa, havugwa kandi hanagaragazwa byinshi byafatwa nk'ubukangurambaga ndetse n'inkubiri yo kwamaganira kure ubwinshi bw'Abashinwa bakomeje kwisukiranya ku mugabane wa Afrika. Nk'urugero, mu hitandukanye mu gihugu cy'Ubwongereza, mu mijyi nka Birmingham, Manchester, Liverpool, Sheffield, Leeds, za Bradford cyangwa se Newcastle, haba ku bibuga by'indege aho imodoka zihagarara ndetse n'ahandi hatandukanye, bagiye banomeka ku bikuti ibipapuro binini ndetse n'ibyapa birwanya Abashinwa muri Afrika. Ku mutwe w'inkuru igira iti booming Chinese investment in Africa is bad for Africans, bati kwisukiranya kwa abashoramari b'Abashinwa muri Afrika ni ibintu bibi cyane ku batuye uyu mugabane. Campaign cyangwa se uku kwamaganira Abashinwa kure kuri business cyangwa se investment bakora ku mugabane wa Afrika, ibingibi ngira ngo byatewe inkunga n'ikinyamakuru The Economist cy'Abongereza gisanzwe kiramenyerewe cyane mu nkuru z'ubukungu. Ni igifatwa rero nk'inkubiri yo kwamagana ubufatanye ishoramari, ubufatanye nyine hagati y'Ubushinwa n'umugabane wa Afrika. Ese ubitekerezaho iki? Ubushinwa ntibiza kurangira bukolonije umugabane wa Afrika? Ubushinwa se bushyigikira ubutegetsi bw'igitugu muri Afrika? Abanyafrika se abanyaburayi batakaje bata amasoko muri Afrika kugira ngo arindagera ubwo yigarurirwa n'Abashinwa? Abategetsi mu bihugu bya Afrika bo ntibaba bashyigikira cyangwa bishimira kwikoranira n'Abashinwa kubera ko baba bativanga muri politike n'imiyoborere rimwe na rimwe. Ngira ngo nibyo bibazo bikomeye turi kugenda tugarukaho. Twari duhereye kuri iki giki cyo kuvuga ngo mu bitangazamakuru bitandukanye ku mugabane w'Uburayi baramaganira kure cyane Abashinwa ndetse bagerageza no kwereka Abanyafrika ko ahubwo gukorana n'Abashinwa biza kurangira bibaye ibintu bibi cyane ku ruhande rwabo. Ku ruhande rumwe ibingibi bigafatwa nk'ishyari nanone rikomeye ry'Abanyaburayi ku gutakaza aya masoko atabarika, haba mu bucuruzi kimwe n'ibirombe by'amabuye y'agaciro n'ubundi butunzi karemano bwa Afrika bari basanzwe bivomera ku giciro gito ndetse n'akamenyero bari basanganywe ko guhenda Abanyafrika kwiturufu y'ubukoloni bari bamenyereye, ndetse rimwe na rimwe bakaniha n'ubundi burenganzira bwo kwivanga muri politike n'imiyoborere by'Abanyafrika. Ariko bo ahanini Abanyaburayi bagaragaza impamvu eshatu z'ingenzi bita ko zikubiyemo uburyo koko ubufatanye mu bucuruzi bw'Abanyafrika n'Abashinwa ari ikintu kibi rwose ku Banyafrika.
iba hanini ababigaragaza ko gukorana n'abashinwa cyangwa uburyo abashinwa bakomeze kwirunda muri Afurika, uburyo ngo gishobora kuba ari ikintu kitari cyiza ku banyafurika bo, bigaragazwa ko abashinwa bashyigikira ingoma z'igitugu ku mugabane wa Afurika. Mwakwicana, mwaryana, bo nta kintu bababaza, nta nicyo bibarebaho, bazubaha kontara zabo cyangwa se amasezerano baba baragiranye na leta z'ibihugu byanyu, ntacyo bazababaza rwose. Bazabubakira ibiraro mu bisenge, bubaka imiturirwa mu yihanuze za katyusha, ibyo ntacyo bibarebaho. Ubwo ibyo mwapfa byose bo ntabwo bibareba, mwe mupfa gusa kubishyura amafaranga yabo, nta kindi. Ntacyo abashinwa biba bibarebaho na gito kuri politiki z'ibihugu by'abanyafurika aho baba bakorera business zabo, nta nicyo bitayeho, icyo bareba ni akazi kabo. Iki ngiki ariko ku rundi ruhande nanone kikavugwaho byinshi, hanini koko ko binashoboka ko leta z'ibihugu muri Afurika nazo zisanga bizorohereza nanone kuba nta mushinwa ubateraho amagambo menshi cyangwa utera hejuru abazaho amafaranga baba batanze yashyizwe, uburyo yakoreshejwe, ninde wishe undi, ninde wishe runaka, ninde wibye amajwi mu matora, ninde wanize itangazamakuru, ninde wasahuye rubanda. Ibi koko n'ubundi hakaba basanga ingoma cyangwa se ubutegetsi bw'igitugu ku mugabane wa Afurika bwarabashije noneho kuba bakwibonera abaterankunga ndetse n'abafatanyabikorwa batabatesha umutwe ngo bababangamire mu migenzereze yabo, cyangwa se haba mu kwiharira ubutegetsi cyangwa se kwikwizaho n'imitungo n'imari bya rubanda cyangwa by'igihugu. Aho akaba ari ibitekerezo nabwo bisa n'ibivuguruzanya. Ku rundi ruhande abashinwa kandi ngo bungukira cyane mu bucuruzi n'imirimo bakorera ku mugabane wa Afurika, aho mu mirimo minini nk'ubwubatsi kimwe n'ubucuruzi cyangwa ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro ndetse n'inganda ubwazo, bakabasha rero kuba ahanini bibonera abakozi bahemba udufaranga duke cyane, ubundi inyungu ifatika nanone ikoherezwa mu gihugu cyabo cy'Ubushinwa. Nabo ntibakorera ubusa. Ibi ngibi nabyo ntabwo byashidikanywaho cyane. Afurika isanzwe n'ubundi yituriwe n'abaturage ba mikoro make cyane, biganjemo abari munsi y'umurongo w'ubukene, babarirwa mu mamiliyoni menshi, baba biteguye n'ubundi gukorera amafaranga yo babonye yose batitaye ku kuba bahendwa cyangwa se bahembwa nabi, kuko n'ubundi barwana no kubona icyatuma biberaho ntibicwe n'inzara. Niyo rero bakorera igiciro cy'amandazi bakabaho, ibyo kwiteza imbere mu bundi buryo icyo gihe bikaba birorereye, ariko batishwe n'inzara. Nabo bagahitamo gukorana n'abashinwa mu buryo nk'ubwo ngubwo, ariko abashinwa barahenda cyane. Ku rundi ruhande kandi mu bigaragazwa nk'aho ari imbogamizi cyangwa aho inkuru z'uko abashinwa gukorana n'umugabane wa Afurika bishobora kuba atari ikintu cyiza cyane ku banyafurika, nubwo nabyo ari ibintu bishidikanywaho cyane. Rimwe abandi bati ni amashyari y'abanyaburayi, bahombye, batakaje amikoro n'iki byose abashinwa babifasha amasoko. Abashinwa kandi bivugwa ko bafite n'amayeri atagaragarira buri wese yo gusahura ubutunzi bwa Afurika, ahanini bacisha make cyane. Uzarebe niyo barimo basuhuza abategetsi bo muri Afurika cyangwa n'abandi bantu, n'umuco kuri bo barunama cyane, bafatanije ibiganza byombi, umutwe rwose bakenda kuwukoza ku butaka. Ntabwo wavuga ko ari icyubahiro kindi cyonyine gusa, baba barimo barabizi ibyo bakora. Nk'ubu ngubu abashinwa nk'urugero bashinjwa gusahura amahembe y'inzovu abarirwa mu matoni menshi ku mugabane wa Afurika, kimwe n'ubundi butunzi karemano, kandi buri gihe mu mayeri ahambaye, dore ko ahenshi nanone ngo baba baca no muri humye inzego z'umutekano zo muri Afurika, aho nabo akenshi batirirwa banabakurikirana cyane kubera uburyo babaho bibombaritse. Ni umuco batozwa kandi bakanihanangirizwa cyane mbere yo koherezwa ku mugabane wa Afurika. Ibi byose bigaragazwa ahanini n'abanyaburayi bavuga ko ubufatanye hagati ya Afurika n'Ubushinwa mu bucuruzi ndetse n'imibanire, bagaragaza ahanini ko abashinwa basahura Afurika kandi ko nta mpuhwe na zimwe bafite mu bijyanye n'akazi kabo bakora n'ubundi. Reka wenda tuvuge ku rundi ruhande ko ibi ngibi bivugwa byaba ari nabyo nanone, ariko aka kanya se bwo abanyaburayi imyaka bo baba barakoronije umugabane wa Afurika, bakayitegeka, bagatwara ibyo bashaka abantu n'ibintu, uyu munsi bwo ese nibwo bo bavuga ko nanone baba bagiriye impuhwe abanyafurika, bakababera ijisho babereka ko basahurwa, cyangwa se nanone koko rikaba ryashyari cyangwa politike zimeze zityo zo gutakaza iby'ubuntu cyangwa se ibyo bari baramenyereye byo guhendamo abanyafurika, bakarenga nanone bagashaka gutanga amabwiriza y'uko ibihugu bitegekwa.
ku ruhande rumwe, ariko nanone abanyaburayi byo bikaba byaragaragaye ko nabo bashyira byinshi ku bashinwa mu bucuruzi. Uyu munsi abashinwa bari gukorera ku mugabane wa Afurika habuze gato nanone urebye ngo babe bashinja abashinwa no kuba hari imibu myinshi muri Afurika cyangwa se hagwa imvura nyinshi ugereranije n'indi migabane yo ku isi, cyangwa nanone ngo bavuge ko abashinwa aribo batumye hataboneka amazi mu butayu bwa Sahara cyangwa karahari, kandi ibi ngibi n'ubundi ari ihame, ari ibintu kamere bitewe n'igice cy'isi umugabane wa Afurika ubarizwamo. Ku rundi ruhande ariko nanone abakurikiranira hafi intambara abashinwa barwana n'abanyaburayi mu kuba bagerageza kwigarurira amasoko n'ubutunzi karemano ku mugabane wa Afurika, nabo banabona n'ubundi neza uburyo abanyaburayi ngo baba bagifata abanyafurika nk'abana bato bagikwiriye kwigishwa kwigenza cyangwa se kugenda gusa, kuko n'ubundi ngo batanumva uburyo ibi byose ari abanyaburayi bagomba kubigaragariza abanyafurika nk'aho bo nta maso bafite yo kureba cyangwa batabona, cyangwa ngo babe bashobora kugira ubwenge bwo kumenya ibibabereye, ubiba cyangwa se ubarenganya uwo ari we. Ku rundi ruhande ariko abafurika cyangwa abanyafurika bakorana nabo bose n'ubundi hibazwa byinshi kuki Afurika yo ahubwo sidafata amasoko yayo ngo iyahamane ibashe gutunganya ubutunzi bwayo karemano, ibubyaza ibikoresho bikenewe ku isi yose, nabo ngo babyicuriza ubwabo. Kuki se amazu yose hagomba kubakwa n'abashinwa se abanyarwanda cyangwa abanyafurika ibi byose bo ntabwo noneho bashobora kubyiga ngo babimenye, niba ubu ngubu twanavuga ko ntabyo bazi, ubundi se icyo gihe kuki bo batabyikorera? Ese ubwinshi bw'abashinwa muri Afurika bwo ntibuza kuba ubukoloni bundi bushya mu mayeri ko n'ibihugu bimwe nabo bamaze kugenda bigarurira hanini ubucuruzi bwabo buciriritse kimwe n'inganda inini n'iziciriritse? Ni ibibazo byibazwa na benshi. Reka kuri ibi bibazo n'ubundi nababwiye ko ariho tuza kuza gushingira ikiganiro ibirari by'ubutegetsi cyo kuri uyu munsi. Hariho abo twagiye tuganira kuri izi ngingo nk'uwitwa Vestine Kageme ati ubundi kuki ubwinshi bw'abashinwa butafatwa nko kuba bahungira muri Afurika, kuko iwaba ari benshi cyane n'ubundi batabasha kubona aho baba. Ibi ngibi niyo wenda haba hari bamwe mu bashinwa babikora ku giti cyabo, ntabwo nanone byapfa kwitwa ko ari politiki ubushinwa bufite yo gukora migration cyangwa se kwimuka kw'abaturage babwo bagana indi migabane, kuko ibi ngibi byaza n'ubundi kuba byiza tunagendeye ku mibare n'ibitekerezo bifite aho bishingiye. Icya mbere, abashinwa ni benshi koko mu gihe ubu ngubu abaturage bose bisi babarirwa muri miliyaridi 7, abashinwa ubwabo basaga miliyaridi 1 ndetse na miliyoni 300. Ni benshi kurusha abandi bantu cyangwa ubundi bwoko bw'abantu bwari bwo bwose busigaye ku isi. Ku rundi ruhande ariko nanone hatagira nanone wibwira ko ubuso bw'igihugu cyabo nabwo ari buto, kuko ubushinwa bufite ubuso bwa kilometero kare miliyoni 9,641,144. Ahangaha rero tugiye mu mibare twasanga n'ubundi ubushinwa abaturage baho batuye ku bucucike bw'abaturage 141 gusa kuri kilometero kare imwe. Ahangaha rero ibihugu byinshi byaba bituwe icyo gihe cyane kurusha n'ubushinwa. Nk'u Rwanda ubwarwo rufite abaturage bacucikiranye cyane kure cyane kurusha ubushinwa, ubanza kugeza ubu ngubu basaga 451 kuri kilometero kare imwe. Kandi kubyara nabo baranabikunda cyane kandi baracyanabikomeeza. Nta n'igitangaza ko bazanarenga abangaba 450, nubwo n'ubundi hariho inkubiri zo gukangurira abantu kubyara abo bakeneye. Ahangaha rero byumvikane ko abashinwa atari bo benshi ku isi, cyangwa atari bo bafite abaturage wavuga ko babuze aho babugereranije n'ubwinshi bwabo ndetse n'igihugu cyabo. Hari ibihugu byinshi cyane tuvuye no ku Rwanda icyo gihe byaba bituwe cyane kurusha n'ubushinwa, n'u Rwanda icyo gihe rwaba rutuwe kurusha ubushinwa cyangwa kubera ubucucike bw'abaturage barwo, ubwo icyo gihe nabo basuhuka bakajya gushakira ahandi batura. Ibihugu nka Nigeria ubucucike bw'abaturage buragera ku 189 kuri kilometero kare imwe. Ku migabane myinshi itandukanye ibihugu byinshi bituwe kurusha ubushinwa. Ubusuwisi abaturage 190 n'abari kuri kilometero kare imwe, Ubutaliyani 240, Ubudage 227 kuri kilometero kare imwe, za Pakistan 245
gatatu, Ubwongereza abaturage baho kuri kilometero karimwe nabo babarirwa kuri 260. Hari ibindi bihugu byinshi cyane kugeza nka Bangladesh ho barenga n'igihumbi 130 kuri kilometero kare imwe, kugeza nko kuri Monaco nubwo ari agace ari igihugu wavuga ko kiri n'ubundi mu Bufaransa, ariko yo ifite abaturage babarirwa ku bihumbi 15,250 kuri kilometero kare imwe. Urumva rero ko icyo byo kuvuga yuko abashinwa buzura muri Afrika kubera gushaka aho batura byo bishobora kuba atari byo. Ibi bihugu byose ni ingero nke gusa nagiye ntanga, ariko byose birusha kure cyane Ubushinwa ubucucike bw'abaturage ku buryo atari abashinwa ubu ngubu bakenera gushaka aho gutura hatari waba. Ahangaha byaba bidahuye na gato, kuko nk'ubu ngubu ahubwo aho kubona abashinwa benshi mu gihugu nka Cameroon ubu ngubu navuga ko nk'igihugu nka Cameroon aho kubona y'abashinwa benshi, ahubwo ubu ngubu hahuzuyemo abanyanigeria, kuko n'ibihugu bituranye, kandi Nigeria ari nayo ifite ikibazo gikomeye cy'ubwinshi bw'abaturage kurusha kuri cyane Ubushinwa. Ni ukuvuga ko ubwinshi bw'abashinwa n'ubucuruzi bakorera ku mugabane wa Afrika, guhera ku nganda nini kugeza ku bucogocogo, byashakirwa mu zindi mpamvu zitari ubwinshi bw'abashinwa ubwabwo. Ahanini kandi hari ibyo bavuga ngo le monde est tellement chauvin, buri bantu bose, abantu bose bakunda iwabo, niyo nta cyaba wenda kihabarizwa na busa. Ngira ngo akenshi turimba ku Rwanda ari na rwiza, ariko ntuzanagire ngo Abanyasomalia ku mucanga banicwa n'inzara bo bakwifuza, cyangwa bose ubabwiye ngo bakwifuza kuba Abanyarwanda, oya, cyangwa ngo babwire ko u Rwanda ari rwiza kurusha Somalia. Buri bantu bose bakunda iwabo. Impamvu rero nini zinatera kwimuka kw'abaturage ku bwinshi bagana ahandi, ahanini zishingirwa ku bintu bibiri bikomeye birimo intambara n'inzara. Ibi byombi rero nanone ku rundi ruhande ntabwo bibarizwa mu Bushinwa. Vestine Kageme, ahangaha wowe ubwo ngubwo wumve ko byagirana cyane, byagorana cyane kuvuga ko abashinwa nanone buzuye mu Rwanda cyangwa n'ahandi muri Afrika kubera ikibazo cy'ubwinshi bwabo, bakaba wenda batabona aho gutura cyangwa kuba. Byo ntabwo birahura cyane gusa, ariko nanone turebye ku mibare rusange y'abatuye isi urasanga 60% bose ari Abanyaziya, mu gihe Abanyafrika bose hamwe batarenze 15% by'abatuye isi bose hamwe. Iyi mibare nayo ishobora none kumvikana kuri bamwe nk'impamvu y'uko abashinwa bagaragara ku bwinshi ku mugabane wa Afrika, ariko ibi ngibi nayo ntabwo byagenderwaho byonyine, kuko kuva mu binyejana bishize n'ubundi ubushakashatsi bugaragaza ko Abanyaziya ku bwinshi ndetse n'abashaka kuva mu bihugu byabo bimukira ahandi, kimwe ahanini bimukira ahandi cyangwa se bari kuhashakira amahirwe y'ubuzima n'imibereho, akazi n'ibindi, ahanini bahitamo kwigira ku mugabane wa Amerika, ariko nanone mu gice cyawo cya ruguru muri za Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Canada. Abandi bakajya mu Burayi, ntabwo ari muri Afrika icyo gihe bahitamo kujya gutura, cyane ko mu gihe Afrika ifite 15% by'abatuye isi bose hamwe, Amerika ya ruguru yo ituwe na 5% gusa by'abatuye isi. Ari ugushaka rero aho kuba, birumvikana ko nanone bahitamo kugana aho ngaho muri za Amerika ya ruguru, bitaba ibi ngibi nanone bakaba bakwerekeza ahubwo nanone muri Oceania, ho noneho hatuwe na 0.5% by'abatuye isi muri rusange. Abanyaziya benshi barimo Abanyakoreya, Abayapani, Abahindi, Abanyapakistani, abo muri Sri Lanka, Indonesia na Vietnam. Iyo abashakisha aho kwimukira ku bwinshi bagana mu bihugu bine bizi imbere, birimo Canada, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Australia na Nouvelle Zelande. Ikindi, abashinwa benshi muri Afrika bazanwa n'akazi karangira bagataha, karangira bahita bataha. Abandi nanone babarizwa mu bucuruzi buciriritse, ariko inyungu yose ikoherezwa iwabo, akaba ariho bishingira ibikorwa byabo bifatika cyangwa biramba, ikimenyetso cy'uko ahanini ngo baba badateganya kuguma ku mugabane wa Afrika. Reka ariko noneho tuvuye kuri izo politike n'imibare cyangwa se ko ubwinshi bw'abashinwa bwatuma bimbukira ku mugabane wa Afrika ku bwinshi, tunarebe ese mu gihe Abanyaburayi mu bitangazamakuru byabo bakomeza kwerekana ko Afrika igiye guhura n'ibibazo bikomeye cyane bizanayigora mu myaka ije kubera ubwinshi bw'abashinwa, ubundi abashinwa ese nibo bimukira cyangwa se abashoramari benshi babarizwa ku mugabane wa Afrika bonyine, ko ngira ngo batangiye no kuhimbukira mu myaka mike ishize.
kuki nanone bitavuga ko abahindi nabo baba bagiye kwigarurira Afurika, kandi nyamara hari ingingo eshatu zikomeye cyane zishobora kuba zashingirwaho iki gitekerezo. Icya mbere ni uko hagendewe ku mubare w'abaturage, abahindi nabo benda hafi kungana n'abashinwa, kandi mu myaka ije ubushakashatsi bunemeza neza ko abahinde bazaba ari benshi cyane kurusha abashinwa. Ikindi, ubuhindi ni buto inshuro 3 kurusha ubushinwa. Ku bijyanye n'abaturage ubwinshi bwabo, abahinde nibo bahura hanini n'ikibazo gikomeye cyane cyo gukenera kwimukira ahandi bashaka aho gutura. Si n'igihugu cyababana gito gusa, kuko ugereranije ubuhinde n'ubushinwa, ubushinwa n'ubundi bwaba bufite ubutunzi bukubye izindi nshuro 3 ubw'abahinde. Haramutse ku isi rero hariho igihugu gikeneye aho gutuza bene gihugu bacyo, ubuhindi bufite kilometero kare z'ubuso miliyoni 2,200,000 nibwo bwabikenera mbere y'ubushinwa. Igikurikiraho nuko ahubwo nanone abashinwa n'impamvu ikomeye nanone ngo badakunda kuguma mu mahanga cyangwa ngo babe baguma hanga muri Afurika, bafite nanone politike ihambaye yo kubyara umwana umwe rukumbi utagira uwa kabiri. Aha rero nufata umuntu umwe wavutse ari ikinege ari umwe, agashakana n'undi wavutse muri ubu buryo, mu myaka mike gusa ikurikiraho aba bombi bakimara gushakana bazaba bafite ababyeyi 4 bo kwitaho mu busaza. Ibi ngibi bigatuma nanone abashinwa rero bikorera ibiraka birangira muri Afurika, ubundi babona amafaranga bagataha bakita ku basaza n'abakecuru babo. Ikindi kintu cya gatatu cyo nanone kinaboneka neza nuko nubwo abashinwa nanone bashyirwa mu majwi cyane, haramutse hagiye kurebwa ibifitanye isano wenda n'ubucuruzi ndetse n'imari muri Afurika, abahinde nabo bashyirwa mu majwi, kuko hari ibihugu byinshi cyane rwose muri Afurika aho abahinde bamaze imyaka myinshi cyane batuye, abandi barahavukiye bashinga inganda zikomeye n'ibindi byinshi. Dufate n'urugero rwonyine nko muri Afurika y'Uburasirazuba, muri aka gace dutuyemo, ubucuruzi bukomeye bukorwa n'abahinde kandi bo baranaharambye. Reba byonyine nk'i Kigali, nubwo hatariho hari benshi, ariko inganda nk'urugero z'Abanyakenya ziri kugeza aka kanya mu ziri hejuru muri aka karere ka Afurika y'Uburasirazuba, ariko izi ngizi zifitwe n'abahinde, ntabwo ari abacuruzi. Ubu ubucuruzi bwa takataka n'utuntu tworoheje nk'ubukorwa n'abashinwa baciriritse. Uzasanga muri Tanzania, muri Uganda ndetse no muri Ethiopia inganda zijyanye n'ubucuruzi bw'amamodoka, amagaraje, ubucuruzi bw'imiti kimwe n'ibikomoka ku buhinzi, ibi byose bifitwe n'abahinde. Icyo gihe bo ko nta waba abatunga urutoki ku buryo nk'ubwo ngubwo, aho abanyaburayi bo rero ahubwo iki ntigishobora kuba ari ikikango ku muvuduko nanone w'ubukungu bw'ubushinwa, nubwo bw'ubushinwa mu buryo ubushinwa bukomeje kwigarurira amasoko ubushinwa bukoranamo na leta z'ibihugu bya Afurika. Sangwa cyahalo wi Mwiriwe munana. Mwiriwe Ndo umuntu uhereye mu Gakenke. Yego. Ni Nsongoma Mpire Valence. None ubona ubushinwa bizarangira bukolonije Afurika? Byere byose naje kuri kiganiro wagize. Abashinwa ni umwe mu bantu batuje mu rwego rwa politiki. Abashinwa ntuzumva ngo bafata ibihano ngo umutetse muri Afurika ngo wanyereje ngo imitungo wamuhaye. Ubwo se byo ni byiza? Oya, si byiza, ariko abatetse muri Afurika barabikunda abategetsi bo muri Afurika. Kuko biraborohereza, ariko niba umunyamerika agwaye inkunga ye mu Faransa, mu Bwongereza, akeneye kumenya uburyo inkunga yakoreshejwe niba yanyereye. Noneho gukorana n'abashinwa byaba ari ku nyungu z'ubutegetsi atari ko z'abaturage ari ibyo. Tujyanisha n'ikiganiro gihari yawe ari ku nyungu z'ubutegetsi uko bagira ngo bagumeho. Umushinwa ntaza avuga ngo wayajyanye uti icyo ashaka we ni ukuza agashaka icyo akura agasubiza iwabo. Urakoze cyane. Oya ngo nagushimiye ibyo byose ikiganiro ukoresha ndagikurikira cyane. Ubwashira kuri iki kiganiro cya Kayibanda nkahamagara telefone ntiyifate bari mu gitondo na bayinesi. Yego, hari abantu benshi buriya hari igihe bigunganira ku murongo. Gusa nifuza kuzakuvugisha by'umwihariko sinzi niba byashobora ngo nimero yanjye ukazamvugisha cyangwa nkazakuvugisha.
wakwandika ubutumwa uko bisanzwe kohereza kuri 1223 ubwo ngubwo ndabubona nayiguha. sawa murakoze. Havugwa byinshi ku bwinshi bw'ishoramari ry'abashinwa n'ubutegetsi bwo mu bihugu bya Afurika gukoranira hafi n'abashinwa kurusha uko baba abanyaburayi. Mu mpaka z'iki kiganiro witwa Romeo atabashinwa ikibagenza muri Afurika ni ibikoresho n'ubutunzi karemano bw'ibanze ku nganda zabo. Ibigibi ntabwo ku rundi ruhande abantu babitera utwatsi mu buryo bwa burundu nabwo, ariko kugeza amagingo aya ngaya mine zose cyangwa se hari ibirombe by'amabuye y'agaciro ku mugabane wa Afurika byose kwijanisha riri hejuru ya 87% byose biri mu maboko y'abanyaburayi kugeza ubu ngubu. Ibi ngibi niko biri. Romeo uzakurikirane neza urebe, ntabwo nanone ibi birombe bituzwe n'abashinwa nubwo ubu ngubu nabwo hari ibyo bari kugenda none bigarurira abanyaburayi bakabyamburwa na leta z'ibihugu. Ku rundi ruhande ntari gitangaza kirimo kuko ibibazo by'ubukungu byahungabanije bikomeye ubutunzi bw'uburayi mu myaka ishize na n'ubu ngubu, kandi ku buryo hari abasanga Afurika nta kabuza ikeneye abandi bafatanya bikorwa. Inganda z'abanyaburayi nazo zirahomba umusubirizo. Biroroshye mu rugero, tekereza nk'ubu ngubu niba hari nk'abafaransa bafite ibirombe by'amabuye y'agaciro muri kimwe mu bihugu byo muri Afurika, ndanabizi barabifite. Uyu munsi uruganda rukenera ayo mabuye y'agaciro yibanze mu byo rukora rurahombye. Bazakomeza gute gutanga amafaranga y'ubukode bw'ibi birombe kandi bivamo bitagicuruzwa? Icyo gihe rero ibi bihugu bizaseta n'ibirenge mu kwishyura. Ahangaha leta z'ibihugu muri Afurika nta kindi icyo gihe nazo zikora, ziragira gutya zikabibambura zikabyegurira abashinwa kugeza ubu ngubu badafite ikibazo na kimwe mu butunzi na kashe. Nguko rero uko n'abashinwa bari kugenda bigarurira byinshi aho banyuze hose ku mugabane wa Afurika. Nuko rero nanone bakaba navuga ko uku nguko ari nako bagiye bigarurira ibirombe nk'ibya platine muri Zimbabwe ya Mugabe, ndetse n'igice kinini cya peteroli ya Nigeria mu gihe gito cyane nko guhumbya, kandi byarahoze mu maboko y'abanyaburayi. Hari cobalt bivugwa ko mu myaka ijana ishobora no kuburirwa irengero mu isi. Ubu ngubu isoko ryayo ryo rikaba none ryarahoranywe n'abanyaburayi, rikaba risigaye mu maboko y'abashinwa. Iyi cobalt iranashakishwa bikomeye kugeza ubu ngubu. Navuga ko ndi ubutare bwifashishwa mu gukora amabuye ya telefone ngendanwa, za mudasobwa n'amatablete, ndetse no mu yindi mirimo itandukanye nko gushyira amabara mu birahuri ndetse hamwe n'ibindi byinshi. Ibi byose bikaba byihariwe ubu ngubu n'abashinwa. Kuvuga kandi ko abashinwa nanone aka kanya mu myaka mike batangiye inkubiri yo kugana muri Afurika, baba bari kwikwizaho umutungo kamere cyangwa ubutunzi kamere bwa Afurika, cyangwa se ibyitwa matière première, ibya bikoresho by'ibanze, nabyo byaba aka kanya ari ukwibeshya, kuko ntabwo ari ubushinwa bwonyine. Ibihugu bine ku isi birimo Finland, Canada, Uburusiya n'Ubushinwa ubwabwo n'ubundi ibingibi byihariye 50% by'izi matière première cyangwa se ibikenerwa byibanze mu mirimo hafi ya yose y'inganda. Halo? Mwiriwe. Abonye bwana mfite ikibazo cy'Ubushinwa bushobora kuzabongana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ugasanga biteje nk'intambara ya gatatu y'isi yose. Birwanira amasoko. Ubwo ni ukureba uburyo byakorwa. Uriya se ubu wirebye kumva nk'ibyo birombe byose, kumva iyo mitungo yose bamaze kwigaruka, kandi umva abanyamerika n'Abafurika barayishaka cyane. Urumva buriya nta kintu cyazavuga. Ubwo ni ukubitega amaso cyangwa tukareba ibi bivugwaho mu kindi kiganiro. Kurundi ruhande ariko nanone hari ahandi nanone havugwa ko abashinwa banagije no kwigarurira ubutaka bwera, bakaba barishoye mu buhinzi bwose mu bihugu byo muri Afurika bimwe na bimwe. Ni byinshi bivugwa ku bashinwa mu bucuruzi ndetse no mu mikoranire yabo na leta z'ibihugu ku mugabane wa Afurika. Kurundi ruhande ariko nanone ibyavugwa byose ku bwinshi bw'abashinwa muri Afurika, akazi bakora muri Afurika kimwe n'imari bahashora, nubwo abanyaburayi nabo bagira gutya bakabikabiriza, ariko kandi n'ubundi ubwinshi bw'abashinwa n'umuvuduko bafite muri Afurika nawo kuri bamwe ntusiga ubusa. Dufata urugero nko mu gihugu cya Ghana, kimwe mu bizamuka mu buryo buhambaye mu bukungu ku mugabane wa Afurika, igihugu kinafite ubutegetsi umuntu yavuga ko ari bwiza, kitarangwamo n'imvururu nyinshi. Bivuga ko demokarasi yarangije kuhashinga imizi. Ghana igica n'agahigo ko kuzamuka mu ubukungu bwayo bukaba bwazamuka ku 8% mu mwaka umwe gusa. Ghana ifite ubutunzi karemano buzamuka, ariko
nk'uyu nguyu umwe mu banyegana tugiye kumva aganira n'abanyamakuru ba televiziyo y'abafaransa, uyu mushinwa Steven Chan arerekana imitungo n'imari bamaze gushinga muri iki gihugu cya Ghana. Ni ku murwa mukuru Accra, aho abashinwa bafite kugeza ubu ngubu ibigo, inganda nini n'iziciriritse zirimo ibikorwa bitabarika zibarirwa kugeza aka kanya muri 300. Bamwe bakibaza batese ubwo abenegihugu bo bazasigara n'iki? Dans cette zone industrielle, il y a 6 ou 7 usines chinoises. Ahangaha tuhafite inganda zibarirwa muri 7 cyangwa 6 zikora ibintu bitandukanye birimo amasashe, za fer, beton ndetse n'ibindi by'ubwoko butandukanye. Abakozi benshi b'abanyafrika ariko nanone bakorana n'abashinwa, kenshi ibintu birabikomeye uburyo babafata. Abashinwa iby'ubwishingizi mu kazi henshi ngo ntabwo ibingibi banabikozwa, kandi nanone bahemba make cyane, bagakoresha nanone amasaha menshi. Uyu nguyu ni umwe mu bakoresha b'abashinwa wafite uruganda rw'amarangi. Wumve iyo abashinwa babarega gukoresha abanyafrika mu buryo nk'ubwo ngubwo ibyo bavuga. Fatalement, il y aura toujours des conflits entre patrons et ouvriers. Ati nta kidasanzwe, ibingibi bibaho buri gihe, habaho ikintu kimeze nko kutumvikana hagati y'abakozi n'abakoresha, niko ku isi yose bimeze. Ibyo ntacyo bivuze nguko ko abashinwa babibona iyo bivugwa ko bahemba amafaranga makeya abanyafrika. Abashinwa kandi abakozi bakoresha muri Afrika kenshi babahemba amafaranga make cyane rwose, henshi ku mpuzandengo ni inshuro enye cyangwa se 5 kurusha uko babishyura baramutse babakoresha iwabo mu Bushinwa. Reka ariko nanone abashinwa nanone ku rundi ruhande bahemba abanyafrika amafaranga make koko. Mu mvugo yabo nabo ubwabo bemeza ko abanyafrika ari n'abanebwe karemano, ndetse ngo no gutera imbere abashinwa baba basanga rwose abanyafrika bisa n'ibintu bitapfa kuborohera. Uyu mushinwa ati bifata umwanya kugira ngo umuntu atere imbere. Ati ubanza kwiga kugenda mbere yo kumenya kwiruka. Twebwe dushobora gukora amasaha yose 24. Dutandukanye n'abanyafrika bo baba bafite amasaha azwi bakoreraho ubundi ntibakore. En fait, il faut du temps pour se développer. Il faut d'abord apprendre à marcher avant de savoir courir. Nous, on peut travailler 24 heures sur 24. C'est une grande différence avec eux. Car eux, ils ont des horaires bien précis. ngo abanyafrika bafite working time yabo, ntabwo baba bumva ko saa 6 cyangwa saa 9 umuntu yakora. Ibyo ngibyo bigatuma abashinwa nanone ngo babahemba udufaranga twinica ntikize. Ku rundi ruhande ariko kandi nanone mu bihugu bitandukanye muri Afrika henshi abashinwa bagiye bahaza leta z'ibihugu zivuga ko bazaguma gusa mu kazi k'inganda n'ubucuruzi buhambaye n'ubwubatsi bw'imiturirwa bazi kubikora n'abubatsi kabuhariwe. Ariko kugeza ubu ngubu no mu kazi gaciriritse ubu ngubu barahari. Tubabona ni Kigali bacuruza inkweto, bacuruza udukapu, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ukibaza nanone ku rundi ruhande uburyo umushinwa umuntu aba ari umushoramari waje gucuruza inkweto ku muhanda barabikora. Ukibaza uburyo icyo ngicyo aricyo kiba cyaramuvanye wabo mu Bushinwa kikamuzana mu Rwanda cyangwa ahandi hose ku mugabane wa Afrika. Hari rero kugeza akanya aho n'abene gihugu bamwe batangiye nanone kugenda babibonamo ikibazo nko muri Ghana. Wumva uyu muturage uburyo abivuga. Ati babanje kutubwira ko baje gukora gusa mu nganda, none ubu ngubu bari no mu bucuruzi buto buto bararwanira natwe amasoko. Abanyagana ntabwo tubyishimiye. Nuko nguko umunyagana abivuga. Au début, on nous a fait croire qu'ils n'investiraient que dans l'industrie. Mais maintenant, on voit bien qu'ils sont aussi dans le petit commerce et nous, on n'est pas contents. Ati Ghanaians don't like, et nous les Ghanéens on n'est pas contents. Ntabwo ari muri Ghana gusa kuko nko muri Cameroon naho abashinwa n'abandi baturage basanzwe ho bajya rwose noneho bagira gutya bigakomera, hakavuka amakimbirane akomeye. Abashinwa bagahoza ibirego mu nkiko by'uko ngo baba bahohoterwa n'abandi bacuruzi. Abanyakameruni nabo basanzwe b'abaturage baho nyine kavukire nabo bakarega abashinwa kubakoresha nk'abacakara bakabahemba intica ntikize. Muri Ethiopia ho abashinwa bahisemo kugira gutya bimurira inganda zimwe na zimwe zabo muri iki gihugu, aho babona nanone abakozi bishyura nibura umushahara muti inshuro 10 kurusha uko baba babishyura baramutse bakorera iwabo. Imisoro kandi nanone iri hasi. Ahangaha bahashyize nk'inganda z'inkweto zihenze bagurisha ku migabane yindi atari no muri Afrika, nko nk'Iburayi no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri Amerika ya ruguru. Ahangaha
bo abashinwa bazana imashini gusa, ubundi ibikoresho byose by'ibanze bakabikura aho ngaho n'ubundi muri Ethiopia cyangwa mu kindi gihugu icyo ari cyo cyose baba bari gukorera ku mugabane wa Afurika. Bakoresha kandi abakozi benshi, bakagaragaza nanone ariko ku rundi ruhande ko baje guteza imbere igihugu ndetse no guhindura ubuzima bw'abanya-Ethiopia cyangwa bw'abandi mu gihugu icyo ari cyo cyose baba bakoreramo. Ariko mu mibare byo nanone ntabwo ariko bigaragara. Imisoro henshi muri Afurika ugereranije n'iwabo nanone iba iri hasi cyane, nk'aha ngaha muri Ethiopia nk'urugero, aho abashoramari b'abanyamahanga ubwo none habashinwa by'umwihariko hari n'igihe bamara imyaka 4 ya mbere bagishinga inganda zabo ntawe ubabajije n'ifaranga na rimwe ry'umusoro. Ni amahirwe rero n'inyungu nanone yabikomeye ku nganda cyangwa se abanyenganda n'abanyemari b'abashinwa gushora imari yabo ku mugabane wa Afurika. Halo, ni ukuvuga ngo niba badusumbye imashini gukora izo nkweto, twebwe ibyacu bakabikura muri Afurika bakabikora, ni ukuvuga ngo twemere kuko tuzi imashini ntazo dufite, twagira igabo tuzifite. Ariko ziragurwa namwe mwazigura mukazizana, kuko ibyo bakoresha izo nkweto n'iki byose ziba ari impu z'inka n'intama muba mworoye hano. Ariko ubwo urukomba niba zigurwa, twebwe nta bushobozi dufite. Okay. Niyo nicyo ntekereza, muri Amerika abashinwa ntawe abarenganya, bagomba kwihangira imirimo, ariko mbona leta z'igihugu zijyamo uruhare kuko zitekereza ati izi nyungu abashinwa bajyana ikatuzebenya igihugu, bakabakira inguzanyo bakabigisha n'icyashoboka. Birashoboka. Abategetsi muri Afurika bagaragaza kenshi rwose ko ari byiza ahubwo bo gukorana n'abashinwa. Benshi mu bakuru b'ibihugu ubwabo ntabwo bavuga ibitandukanye cyane n'ibya Jacob Zuma, umukuru w'igihugu cya Afurika y'Epfo, uvuga ko abanyaburayi bamenyereye bikomeye gusuzugura abanyafurika biturutse ku bukoloni cyangwa ku mpamvu z'ubukoloni, kugeza ubwo bo abanyaburayi nyine mu bucuruzi nabwo muri business nabwo bazana amananiza no gushaka kugura, urumva, gushaka kugura akaba ari bo nanone bagena aba abanyafurika bacuruza nabo bagashaka no kugena ibiciro ubwabyo. Uje kugura muri uko kugura urategeka uburyo ibyo ushaka kugura bikorwa, nurangiza ugena igiciro, nurangiza ugena aho bicururizwa. Ibyo ngibyo benshi mu bategetsi bo ku mugabane wa Afurika nk'uko Jacob Zuma, umukuru w'igihugu cya Afurika y'Epfo, bagaragaza hanini niyo bakwemera bagahendwa n'abashinwa aho kugira ngo babe abanyaburayi. Ubwo ni nko kuvuga ngo reka natwe tubereke n'ubukoloni bwanyu, namwe mugumane ibyanyu tugumane ibyacu. Bahitamo kwishakira aba partenaire économique cyangwa abafatanyabikorwa mu iterambere mu bucuruzi. Ubwo abashinwa rero ku ikubitiro akaba ari uko nguko nyine ubwo umugabane wa Afurika bawufite neza. Sankara niwe wavuze ngo un esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte, il ne mérite pas qu'on s'apitoie sur lui. Umucakara wubwe udashoboye kuyobora kwigaragambya kwe cyangwa kwigobotora abamukanyaza, nta nubwo hari ukwiriye kumugirira impuhwe. Sankara, murakomeza kubana natwe mu bindi biganiro bitandukanye.